Mu gihe cyacu umukobwa ntiyakwemereraga ko mubana mutarajya kwerekana ababyeyi. Ariko ubu ngubu umukobwa umuhaye amafaranga kuva umunota uhita uhinduka umugabo we. Ibintu byo kwirirwa wandika kuri stati ngo ukunda sheri wawe, ibyo bintu twarabihaze ntibikigezweho. Jya ushyiraho nimero ye tumwibarize nimba ibintu uvuga ari ukuri. Uzubaha abantu usanze mu nzira uca muri muzamuka, kubera yuko iyo ngiyo niyo uzaca umanuka, kandi abo bantu bazaba bayirimo. Umunsi wagiye gushaka akazi, hanyuma ugasanga CEO niwe ex wawe. Nshuti yanjye, nubwo wari kuba uri umuswa mu mibare, uwo munsi uzahava umenya impamvu imibare iho ari gusaba gushaka agaciro ka ex. Fite agatangazo kihutirwa. Nimba uzi ko nateretana nawe, ibyo bintu byo kunyihamagaza be, my love, boo, dear, mubikura hehe? Mujye mutubabarira, hari abantu bagira amarangamutima azamuka mu buryo bwihuse. Ibaze bano bantu bagufi tureba ari bo bagera nijoro bakihinduranya mimibu. Ariko basha, wowe uriho undeba ukiri singo, ubifitemo ubushake cyangwa n'urwo rutwe rwa rumeze nk'ipapayi rubigufashamo? Nimba uzi ko nta mwana mfitanye nawe kandi nkaba nta n'umwenda nkurimo, missed call 15 zirakora iki muri telefone yanjye? Bavandi, mwagiye muduha agahenge koko. Mwaka uzakora ibishoboka utume hari abantu bazicuza impamvu batagufashe neza. Numva nifuza kumenya umuntu. Ikintu gisekeje cyane, iyo uri umukire umukobwa wese akubwira yuko ari single, ariko uzibeshya ukene n'umwana w'imyaka 5 akubwira ko afite boyfriend. Nkumbuye bya bihe bya kera, aho umuntu yaganirizaga ikibazo cy'inshuti ze, ikibazo kigakemuka. Naho ubu ngubu urakibabwira, ahubwo bakakigira topic yo kuvugaho. Ubu nibwo mbonye ko abantu atari abo kwizerwa koko. Uzi ko mbonye boss wa Tekino ari kwikoreshereza iPhone? Ndaje mbashakira amakuru, wasanga uwa iPhone nawe ari kwikoreshereza Samsung. Igiciro cya pizza kirangana n'igiciro cy'umufuka wa sima. Musore, ndagusuhuje wowe wifata ugasohokana umukobwa, hanyuma ukicara ukamurebera ari mara rya mansion yose kandi ugitaha muri ghetto y'icyumba kimwe. Banifuza kumenya umuntu. Njya numva imvugo igira ngo icyo umugabo akoze umugore yagikora neza kurusha. Women, stop. Stop, stop please. Kubera yuko umugabo ashobora kwambara costume yambaye mu bukwe bwe, hanyuma nawe mugore mbwira nimba wakwinjirana muri ofisi kanzu wambaye ku bukwe bwawe. Ese we Yesu arabizi ko tumwita intare yo mu muryango wa Yuda? Nibyo Yuda yamukoreye, cyangwa tuzazira umunwa wacu?
igengesere cyane uburyo twara muri uyu muhanda bita ubuzima. Kubera yuko hari abantu bazagucanira amatara maremare kandi bataguteguje. Bakobwa, mwumve mbagira inama. Ubukene bumeze nabi muri iyi minsi. Igihe umutipa gusabye ngo umusohokane gusangira muri resitora, ukabona yitabishijwe telefone asohoka. Sisi, fata isakoshi yawe umukurikire, cyangwa se usigare uyishyura wenyine. Abantu bafite byinshi byiza byo kukuvugaho, ariko ukeneye kubanza gupfa kugira ngo babone kubikuvugaho. Ntabwo ariko inkundo zose zisenyutse ziba zigomba ngo abantu barire. Oya, hari n'iziba zikeneye kujya gutanga amaturo y'ishimwe mu rusengero. Umaze kubyimba? Umaze kubyimba, umaze kujya uvugisha injinyori. Buretse. Ishimire buri segonda umarana n'umukunzi wawe. Kubera yuko umunsi umwe ndabizi ko muzaburokana. Ntuzagerageze kumbabaza kubera yuko ndamutse nkwishyuye. Byagusaba kujya kuri Google gushaka icyo wakora kugira ngo uhagarike kurira. Bahungu, mwumve mbagira inama. Mujye mwiteretera abakobwa batagira amenyo kugira ngo batazajya basekera buri muhungu wese babonye. Ibyo bizabafasha kutajya mwihangana. Bagabo, mwitoze umuco wo kujya mwibagirirwa amafaranga mu mifuka y'ipantaro kubera yuko bitera imbaraga umugore kugukorera isuku. Kabaye. Mukobwa mukundana, nimba ubona asa neza kandi nta ruhare rwawe rubirimo, jya umenya ko umeze nk'umusekirite urinda banke yuzuye amamiliyari kandi wowe nta n'igiceri cy'icumi ufitemo. Kora subscribe kuri EKTV Shows, irahari ngo ukemure ikibazo cyawe. Birashoboka ko ari wowe utahiwe kugira ngo uyigireho umugisha. Musore, uwo mukobwa mukundana ujye umuha amafaranga, urekera kwivugisha ibyo bintu ngo nzagupfira sheri, nzakurinda. Birekera abasirikare akosa akazi kawe. Uzagira umunwa kugeza rya wambwaho. Bakobwa, komeza usangire na boyfriend wawe ibyo bitabi ndetse n'ibyo biyoga, ejo azishakira umukobwa uciriritse hanyuma wowe akugira umusinyira ku murenge. Gahunda ubu ni ugukora ikofi iremereye ku buryo kinzajya nshaka gukubita umuntu nkamutegera private jet nkajya kumuhondagurira Dubai. Abagabo bakunda umukobwa w'umunyamahoro kuruta umukobwa w'ubwiza. Kugira ngo bajye bamuca inyuma bisangire wa wundi w'ubwiza ntawe umuhagaze hejuru, mu gihe mahoro wacu ari mu rugo arimo ararira. Abagabo, muzumva ijuru mu matangazo. Bantu banjye, burya umuntu uguha umuti wo kukuvura indwara ni nawe akenshi uba waguteje iyo ndwara. Mwitondere abantu baba hafi iteka iyo muri mu bibazo, kuko baba ari bo baba babateje ibyo bibazo. Banifuza kumenya umuntu. Uribaza ko Satani nujya ikuzimu azaguhana kubera yuko wasuzuguye Imana, ikirengagiza ko nayo ubwayo yayisuzuguye ikiri mu ijuru. Igihe cyose uzajya wumva ibintu bibi bikuvugwaho,
uzishime kuko ni ikimenyetso cy'uko kiriho kubera yuko abantu bavuga ibyiza gusa ku bapfu. Umugore wawe ni yarwara cyangwa umukobwa mukundana, ntuzamugurukana umujyana kwa muganga. Oya, mwoherereza amafaranga, buriya kariya ka message gakiza cyane kuruta imiti. Please, ntukanyite ex wawe, nimbuzi ko nta mwana mfitanye nawe. Nta mwana, nta kimenyetso. Ubwo rero sinkuzi. Gukundana n'umuganga biba bigoye cyane kubera yuko yakurebye mu maso uri mureba na kana ko mujisho ntabwo abibona mu rukundo ahubwo yibonera malaria. Muri iyi minsi umwana w'umukobwa w'imyaka 13 abari marashakisha urukundo rwa nyarwo, mu gihe jyewe kuri iyo myaka nabaga ndi kwibaza impamvu ibiti birimo biradukurikira turi mu modoka iri kugenda. Aho niho uhita utinyira iby'iyi generasiyo kabaye. Bantu banjye, mwumve mbagira inama. Mbere y'uko umuntu aza gusaba urukundo ngo mukundane, ajya abanza kwereka ibaruwa akuye kwa ex-we ikugaragariza yuko barangizanyije neza. Muri iyi minsi abantu sabo kwizerwa. Bagabo, mukwiriye kumva yuko inshingano zo kugaburira abagore banyu ari mwebwe zireba gusa. Kubera yuko umunsi Eva agaburira Adamu ku byo Mr. Snake yaramuguriye kuri ranchi, niwo munsi wa nyuma ikiremwa muntu cyahise kirukanwa muri Eden. Bantu banjye, nimba utarabona soulmate wawe ntuzacika intege rwose kubera yuko n'abashyingiranwe kugeza na n'ubu baracyashakisha. Bakobwa, umuhungu nagutera inda hanyuma akagusaba kuyikuramo, uzamubwira ategereze hanyuma umwana namara kuvuka azamwicire ubwiwe. Ntabwo mu nda yawe ari mu mva. Banifuza kumenya umuntu. Bahungu, murekeraho kwirirwa mubaza abakobwa nimba bari singo. Icyo mukwiye gukora ni iki? Basohokane, umugurire impano, umugurire imyenda myiza, umugurire amasakoshi, umukoreshereze imisatsi, ndetse umuhe n'amafaranga. Hanyuma umureka akora amahitamo nimba ari singo cyangwa nimba atari singo. Please, ntukanyite ex wawe, nimbuzi ko nta mwana mfitanye nawe. Nta mwana, nta kimenyetso. Ubwo rero sinkuzi. Gukundana n'umuganga biba bigoye cyane kubera yuko yakurebye mu maso uri mureba na kana ko mujisho ntabwo abibona mu rukundo ahubwo yibonera malaria. Umugore wawe ni yarwara cyangwa umukobwa mukundana, ntuzamugurukana umujyana kwa muganga. Oya, mwoherereza amafaranga, buriya kariya ka message gakiza cyane kuruta imiti. Bibiliya iti ntugakubita umugore wawe. Korani iti ntugakubita umugore wawe. N'itegeko riti ntugakubita umugore wawe. Hanyuma umugore nawe ati nimba uri umugabo ngwino nkubite.
wurinde se wo guhakanya nyirubwite gi timbura umuginga nzagira umunwa kugeza rya wambgaho. Kuva navuka kugeza aho ngize imyaka mfite ubu ngubu sindabona nari mu mugore ashyira ku gihe cy'umugabo we ngo amugurire Bibiliya. Umukobwa mwakundanaga arakwanze kubera ko nta mafaranga ufite, nk'aho washatse uturimo tw'amaboko ukora ugatakaza umwanya ujya gushaka undi mukobwa mukundana. Ubu urumva ubugoryi ufite budakeneye amasengesho y'iminsi 40. Bagabo, mwitondere gukina n'amarangamutima y'abagore kuko bamwe badakinishwa. Mwibuke kandi ko umugore ari we kiremwa cya mbere cyahuye na Sekibi amaso ku maso. Kugeza bigiye kuri deti, ntiwamenya rero ibyo baganiriye nyuma yo kuganira ku itunda ryo muri Eden. Kabaye. Bagore, umugabo wawe nimba atajya kwerekana akitwara nk'aho ari singo. Simple. Itware nawe nk'aho uri umupfakazi. Ubuzima ni buto cyane, nta mpamvu yo gupfa mu izina ry'urukundo. Umaze kubyimba? Eh, umaze kubyimba, umaze kujya uvugisha injinyori. Buretse. Wituma isura yanjye igushuka ngo ubyitiranye ko nitonda kubera yuko iyo nkinishije nkwereka ko nshobora kugurisha ibisazi ku kiranguzo. Hari abasore batazi gusohokana abakobwa ahubwo bakirirwa bababwira wansuyese nk'aho babana n'ubumuga bwo kugenda. Muri iyi minsi abahungu babeshya abakobwa ko ari isanzure kuri bo kugeza igihe bazasobanukirwa ko batari n'agace gatoya k'igiturage kitagira amazi n'umuriro. Nzagira umunwa kugeza rya wambgaho. Ntacyo bitwaye nimba unkunda rwose, ariko ndakwinginze rekeraho kwirirwa usenga Imana uyisaba ngo ikume kubera yuko uri murangiza umubano ufitanye n'undi mukunzi. Musore, uwo mukobwa mukundana nimba uhora ubona asa neza kandi nta ruhare rw'amafaranga yawe rubirimo, umenye yuko atari sheri wawe. Umaze kubyimba? Eh, umaze kubyimba, umaze kujya uvugisha injinyori. Buretse. Ibyo wigira byose hari umuntu wapfiriye, nyamara uwo nguwo wapfiriye hari uwundi nawe yapfiriye, uwo nguwo nawe ifite uwo yapfiriye hari uwundi nawe yapfiriye, uwo nawe yapfiriye hari uwundi ku ruhande yapfiriye. Ubwo bikazenguruka bikarangira abantu bose babaye abapfu. Musore, umukobwa niyakwanga uzapfuka musenga Imana uyibutse ko urubavu yakukuyemo rukwihakanye rukakubwira ko mutari ku rwego rumwe, uyisabe gusubize mu rubavu rwawe. Nzagira umunwa kugeza rya wambgaho. Mwumva ukuntu ibyamamare twagowe, uribaza ko uyu munsi umugore mugenzi wanjye yatanze ikirego kuri Ribu ngo namuteye inda mu imindezo y'umwana da. Umugore yarakariye umugabo we maze n'umujinya mwisha baramubwiye ati, iyo mbimenye nari bushyingiranwe na Sekibi nibura we yari kuba umugabo mwiza kukuruta. Umugabo nawe mwijiri rituje ati, bari kugufunga kubera yuko muri iki gihugu birabujijwe
gushyingirwa hagati y'abavandimwe. Bakobwa, mwumve mbagira inama. Uzashyingiranwe n'umugabo ukurusha imyaka myinshi kubera yuko igihe uzaba utangiye gutakaza ubwiza bwawe, nawe azaba atangiye gutakaza ubushobozi bwo kureba abandi bagore. Uzagira umunwa kugeza ryari? Wambwaho. Hari umugore ejo wangishije inama ambwira ko umugabo wamumereye nabi pe, mugira inama yo kumureka. None uyu munsi mu gitondo nabonye postinze ifoto bari kumwe ngo nta nkende yadutandukanye. Kugeza na n'ubu ndibaza inkende ari nde. Nongere nkwibutse ko gukundana nanjye ari ibintu bigoye pe, kuko iyo unzanyeho imico mibi n'imyitwarire mibi tayari mpita mpinduka single and searching. Dore umugabo abakobwa bose basaba Imana, ni wa wundi w'umukire, ari mwiza, atanywa inzoga, atanywa itabi, atajya muri karabu, adacana inyuma, ndetse atanabaho muri Afurika. Mugore, umugabo wawe akarambika telefone hasi nkaho wayibatuye ngo uyoherereze amafaranga, uhita usibamo na message, warangiza ukirukankira muri chati ngo kureba abantu bandikirana, bikarangira uri murarira. Umugabo wawe nimba guca inyuma, simple nawe muca inyuma kubera yuko mwasezeranye gufashanya mu bintu byose. Banifuza kumenya umuntu. Ugasanga umutipe mukundana rifashe. Umeze ute? Waraye ute? Wiriwe ute? Umunsi wawe wagenze neza? Ibyo bibazo turabirambiwe. Kubera icyo utamubaza ngo amafaranga yawe yashize, ukeneye angahe kugira ngo umunsi wawe ugende neza? Wowe uriho ndeba, ndabizi ko aho wicaye aho hari umuntu wihebeye. Nyamara uwo wihebeye nawe hari uwundi yihebeye. Uwo nguwo yihebeye nawe hari uwundi yihebeye. Uwo nawe bihebeye nawe hari uwundi yihebeye. Bikagenda bigakururuka, bikarangira abantu bose tubaye ibyihebe. Kabaye. Ambwaho. Ibaze kuba ukundana nanjye ariko ukifuza ngo sinzagutonganye, sinzakubwire nabi, rimwe na rimwe ngo nguceke n'urushyi. None urashaka ko impano yanjye ipfa ubusa rero? Banifuza kumenya umuntu. Hari umugore ejo wangishije inama ambwira ko umugabo wamumereye nabi pe, mugira inama yo kumureka. None uyu munsi mu gitondo nabonye postinze ifoto bari kumwe ngo nta nkende yadutandukanye. Kugeza na n'ubu ndibaza inkende ari nde. Nongere nkwibutse ko gukundana nanjye ari ibintu bigoye pe, kuko iyo unzanyeho imico mibi n'imyitwarire mibi tayari mpita mpinduka single and searching. Uribaza yuko umugore nubwo yaba adafite telefone yawe ariko amenya igihe uri kuvuganira n'abandi bakobwa cyangwa se n'abandi bagore, mwitonde cyane kuko bafite impano Satani yabahaye. Uzagira umunwa kugeza ryari? Wambwaho.
musore umukobwa niyakwanga uzapfuka musenga imana uyibutse ku rubavu yakukuyemo rukwihakanye rukakubwira ko mutari ku rwego rumwe uyisabe gusubize mu rubavu rwawe uzagira umunwa kugeza rya wambwaho. Musore, uwo mukobwa mukundana nimba uhora ubona sa neza kandi nta ruhare rw'amafaranga yawe rubirimo umenye yuko atari sheri wawe. Umaze kubyimba? Umaze kubyimba, umaze kujya uvugisha injinyori. Buretse.